Red Blue JD wa gatanu umusinga utegeka hagati y'umwaka w'1896 kugeza mu mwaka w'1931. Uyu mwami akaba ari nawe tugiye kuvugaho ku byabaye ku ngoma ye mu kiganiro cy'uyu munsi. Nk'uko bisanzwe kino kiganiro mwagiteguriwe nanjye Christophe Kivunge nkaba ndi kumwe na bwana Muvona Nyambo Apollinaire Vice President w'Inteko izirikana. Mu gutangira kino kiganiro bwana Muvona Nyambo hagiye kutubwira uburyo umwami Yuhi Musinga yimitswe, nyuma haraza no kutuganiriza ku buryo basebya Rukara rwa Bishingwe ndetse na Ndungutse baje kwigomeka ku mwami. Nijyo koko twari twabonye ubushize ukuntu Mibambwe wa kane Rutarindwa yatangiye ku Rucunshu ariko yishwe uburyo mu byo butari bwitezwe kuko yabaye intambara hagati y'abavandimwe babiri abana b'umwami, iyo ntambara bakayita inzira y'urugomo. Twarabivuze ubushize, noneho yabereye intambara kandi ikaba yarabereye ku Rucunshu. Mibambwe wa kane amaze gutanga byabaye ngombwa yuko bashaka abiru bwo kwimikana Musinga. Tuzi yuko hari abiru bari bakomeye nka Rutikanga agomba kwimika, yari yapfiriye hamwe na Mibambwe wa kane, ndetse n'abandi biru benshi n'abantu bakomeye ba mu biru. Ubwo rero cyabaye ikibazo gikomeye cyo kubona abiru bashobora kwimika Musinga. Umwiru mukuru wo kwimika Musinga ubundi yari Rutikanga witwaga Mwenenguri Ingoma, yari yaguye nyine muri iyo ntambara. Byabaye ngombwa rero ko bashakisha ubundi umwiru mu muryango w'uwo muntu ubwo w'abiru bimika abami. Basanze hasigaye umutari uhari wari wigumiye iwe witwaga Mabare. Uwo Mabare yari mwene Nkuriye Ingoma, nawe ahamagarwa ibwami byihutirwa kubera ko bari bakeneye kwimika Musinga. Tuzi yuko amaze gutanga Mibambwe wa kane Rutarindwa, ivu ryose ko yari yahiriye mu nzu, hari abantu bari bapfiriye mu nzu kandi bari abana b'ibwami, hari abiru bafashe iryo vu ryose baraharura, marasi ibintu byose byamenekeye byabaye ivu byabaye umunyota, ni umunyota bayoraga, ariko babagazi ko ari amaraso y'abana b'umwami yamenekeye muri uwo muriro. Bagombaga rero uryo munyota kuwuyora bakajya kuwushyingura nk'uko bisanzwe, ariko atari mu cyo gihugu hafi, kuko byabaye ngombwa kuwashyira mu nkangara nyinshi barikorera bajyana kuwuhamba i Masisi. Masisi niho rwari u Rwanda turabizi icyo gihe. Abazungu bari barabigabagabanye, ariko Abanyarwanda ntibari babizi, bari bazi ko bikiri itari ari igihugu cyabo, ntibago bari bazi ko cyabaye Kongo. Baba rero mwene Nkuriye Ingoma ahamagaye ibwami abumvisha yuko Musinga akwiye kwimikwa mu izina rya Mibambwe, kuko Mibambwe yari umuvandimwe we, nako uriya Rutarindwa ubwo rero kubera ko yari inzira y'urugomo yaramusimbuye ku bwami, ariko amutwaye ingoma kuko bari abavandimwe kandi bizwi yuko umwana atazungura uwundi, umuvandimwe atazungura uwundi ahubwo azungura se. Ariko abari batsinze ntibashaka iryo zina, cyane cyane harimo n'umwiru wari uriho witwaga Rukangira Shyamba, ndetse n'abandi nka Akabare ba Rwinankiko bari batsinze urugamba, bamwumvisha yuko badashaka iryo zina rya Mibambwe kubera ko bumvaga hari ikibazo cyabaye. Ariko ubundi mu mategeko y'ubwiru bagombaga kumwimika mu izina rya Mibambwe. Ubwo rero uruhande rwatsinze rwari rwabyanze ruhimbahimba impamvu zitanajyanye n'ubwiru,
ubwo mabare cyabaye ngombwa ko abihorera kuko ari bo batsinze ariko ayibonamwe amakosa ibwami bari ubwo ngubwo nyine bari bishushubira umukiye irwamiko ariko bahise kubera igihe cyo kwimika babimukiye irunda irunda hano hafi aha ngaha turahazi irunda niho bagombaga kwimikira Musinga baramwimika nk'uko bisanzwe bakurikije amategeko y'ubwiru ariko bayobowe na Mabare mwene Nkuringoma kuko mukuru witwaga Rutikanga yari yapfuye ibyo bya kuri bo babonaga ari umwami kuko ari umwana w'umwami kandi nibyo ntabwo rero hari cyari gitangaje kuko yari yatsinze mukuru we yamutsindiye ku ngoma kandi ntibyari byemewe ariko byari byarateganijwe n'abiru babyita inzira y'urugomo ariko iyo nzira y'urugomo bayikoraga bashaka kugabisha abantu bababuza kuzakora ayo makosa ariko bavuga ko mu gihe baramutse bibaye hari ukuntu bagomba kubikosora bavuga yuko uwatsinze ariwe watowe n'imana uwatsinze ubwo ngubwo byerekana ko we atagenewe iyo ngoma n'imana kandi bazi ko ubwami cyangwa ubutegetsi bwose buturuka ku mana niko yari imyemerere y'abanyarwanda niko babyemeraga kandi numva natwe ariko tubyemera n'ubu ngubu ku butegetsi butangwa n'imana ubwo bamaze kumwimika nyine byagenze neza irunda bakora iminsi mikuru nk'uko bisanzwe ariko bo bumva ari ibintu bisanzwe cyane cyane ko bari bazi yuko batsinze ariko ariko baho batoratoragura bari barashyikiye Rutarindwa babica urumva iteka y'umuntu iyo habaye cyamirana hagati y'abantu babiri barwanira ubutegetsi haba hari abashyikiye uwatsinzwe bagomba kubiryozwa ariko tuzi yuko icyo gihe ntabwo ari nk'iki gihe tuyishyira muri icyo gihe iyo abana b'umwami barwaniraga ingoma n'ingabo zarwanaga abaturage ntibabijyagamo nta nubwo babimenyaga cyane kereka bumva umwami yimye kereka batuye aho hafi aha ngaha mu Nduga ariko nk'abatuye za Butare abatuye hehe ntibabimenyaga cyangwa kereka ingabo zigenewe kubikora nk'uko abasirikare rero bamenya intambara ariko abaturage ntibabijyagamo cyane bumvaga gusa ko habaye intambara yabaye ariko bakayamenya byanarangiye basho nta tumunaho ryabarenga rihaya cyane abaturage rero ntabwo byabagezeho ingaruka bo kereka abantu gusa b'ibwami abana b'umwami abatware b'umwami abatware bakomeye abatware b'ingabo gusa n'aba abaturage ntabwo byabajyagaho nk'uko nguko tubibona bibaye nk'uko tubibona mu bihugu Burundi n'ahandi ukabona abaturage barahunga ntabwo byabagaho kubera ko abantu barwanira ubutegetsi byabaga biri gusa mu nzego zo hejuru mu ngabo zonyine bana rw'ibiyaga bana rw'ibirunga gahore ubwami rero ubwo bamaze kwimukira aho ngaho irunda ubwo ni ngombwa ko tuza kubona yuko ubu abazungu bazi ko igihugu ari icyabo ikintu cya mbere cyabaye umwami amaze kwimikwa ni uko hari umukoloni waje kubasura umukoloni yari umudage bamwitaga kapiteni Ramuseyi wayoboraga akarere ka Ujiji Ujiji rero kara karere kagizwe n'ubuha n'u Burundi n'u Rwanda ni mba ni kare karere ka hakurya y'u Burundi n'u Rwanda kara karere ka kubuha ubwo kara karere kose kiburengerazuba gafatanye n'u Rwanda na n'u Burundi ako kari kagizwe bakitaga akarere ka Ujiji mu miyoborere y'abadage kuko yari koloni ubwo rero u Rwanda rwo rwari rubumbiye mu buyobozi bw'ako karere ariko abanyarwanda bo ntacyo bari babiziho kuko babona ko umudage yitemberera gusa ariko uwo mudage kapiteni Ramuseyi we yatemberaga
mu ntara zabo z'ubukoroni bwabo harimo n'u Rwanda. Uramusengo yari yarambukiye aho bitaga hariya yari yambutse akagira ku Rusumo aca nyine biriya biyaga bya Sake biriya bya Mugesera ubwo hari mu mwaka wa 1997 ubwo ni ukuvuga igihe mu 1997 mu kwezi kwa Werurwe kwa gatatu niho yageze aho ngaho nyine muri kwezi kwa gatatu niho yageze Irunda bari bamaze kwimika umwami Musinga ariko ntibamweretse kuko ari umwana yari umwana ufite imyaka 17 kari agasore byimbi ariko kubera ko babonaga umuzungu ashobora batari bamwereje kuko hagomba kuba kwerera umuzungu niba natasema umwami w'u Rwanda bamwereka uwitwa Mpamarugamba ko ariwe mwami bamwambika ikamba yari umugabo imyaka nka 40 ndakeka aramuramutsa aramuse yibwira ko yahuye n'umwami w'u Rwanda umwami Musinga ariko ubundi ntabwo yari we Mpamarugamba yari umwuzukuru wa Gahindiro nawe yari umuhindiro ubona umwuzukuru wa Gahindiro uwo nawe uriya Musinga nawe yari umwuzukuru yawe yari umwuzukuru wa Mutara Rwogera kuko yari wa Rwabugiri yari umwuzukuruza we yari umwuzukuruza wa Gahindiro urumva yari se wabo Mpamarugamba yari se wabo wa Musinga ubwo rero yerekanwe nk'aho ari uyu wa gatanu ndamuse yewe yibwiye ko yabonanye n'umwami ndetse amusigira n'ibendera ry'Abadage ari ryo ubwo ryabaye ry'u Rwanda kuko ntibari bazi ibendera barishyiraho ngaho riba ibendera ry'u Rwanda nka koroni y'Ubudage ubwo kwezi kujya ku wa gatatu arahaguruka we yikomereza yitemberera mu gihugu cye yigira i Burundi mu kindi gihugu cye cy'ubukoroni ariko urumva ko bakiri ibendera ry'Ubudage bo ntibazi ibikorwa ntibazi uko ubwo bakiri ibendera bemeye ko ari koroni y'Abadage ariko ntako bari kugira n'ubundi baryemera bataryemera barimanika batarimanika babaga iteka ari koroni nta n'ibyo bari basi ibwami rero icyo gihe bahise bimukira aho biti ikamonyi naho ni ikamonyi hano hakurya Runda na Kamonyi biregeranye niho bari bateganije gukorera umurorano ni umuganura bakoraga mu kwezi kwa gatatu nk'uko tuvuga umuganura wo mu kwezi kwa gatandatu kwa Kamena ariko bakoraga umuganura w'amasaka naho umurorano bakoraga baganuraga uburo niho uburo bweraga n'ubundi ariko ubwo ngubwo bwakoraga umurorano bazi ko bimitse abantu benshi mu gihugu benshi ntago bemeraga Musinga ariko kwari ukwibeshya kuko yari umwana wa Rwabugiri nawe yari mwene Rwabugiri kandi nyina yari yarabaye umugabekazi abigizwe na Rwabugiri urumva bwari ibintu gusa byo gushaka kwirira gusa ariko ubundi bari bazi ko ntacyo babuje kurwanira rutarindwa kiriho kuba mu Rwanda yaratanze bike byerekanaga yuko ari abantu bashaka gusa ubutegetsi cyangwa bashaka kwe inda zabo barwanira nta kindi ubwo ibwami rero bageze bimukiye Kamonyi icyo gihe basha abami bahoraga bimuka basabye ntago bagombaga niko bwari uburyo bwo kurambagira igihugu yahoraga yimuka naho ntiyatinze yarangiza uwo murano nyine hanyuma bagasaba nk'umuntu umwe batugenda wubake akagenda kubaka ingoro abaza kwimukira cyane cyane ko yari umwami ukiri mushya bagombaga kwiyubakira ingoro zabo atimukira mu zari zisanzwe umwami mushya yimukiraga mu ngoro yagendaga yashoraga no kwimukira aho umwami se yabaga yaratuye ariko yagendaga yihangirize ngo shyashya gore bahise yimukira bategekaga sinzi bategetse bitwaga utishereka kujya kubaka indi ngoro ahitwa Rugobagoba
urumva kugenda byogenda gato gato bavuye kamonyi bagira ugobagoba urumva ni hafi ubwo rero basabye ngo bahita igi bakasoze igitwiko niho bo basabye ko aho ngaho bajya kubaka yindi ngoro urwo rugo ariko rwari rwubatswe n'umugabo witwa Rutishereka mu rwari rwabonetse mu imiziro imiziro ni ukuvuga ko n'ibintu bamugeretseho bashakaga kumerera nabi kubera ko atumvikanaga na Ruhinankiko kandi Ruhinankiko mu gihe kimwe 1898 yari amaze kugera ku butegetsi asimbuye Kabare nago yavuyeho kubera ishyari basanze amaze gukomera cyane noneho bakajya babwira Kajugira bati erega Kabare ni usigaye uramutswe igihugu ubwo yababwira yatuma nk'ikintu ati ntumara atereka tugende tubanze turakumviye ariko reka tugende tubibwire Kabare abimenye ataza kutumererana noneho Kajugira abonye ko ubutegetsi bwatangiye kwegukira Kabare kandi ari we mugabekazi umwana we yari akiri umwana Musinga amukuraho ashyiraho umusaza y'ubundi twa Ruhinankiko kubera nyine ibintu by'amatiku gusa nta kintu amukize Ruhinankiko rero we ntabwo nawe yakundaga Rutishereka ko tudutishereka yari inshuti ya Kabare ubwo rero yagombaga nawe kumwigeza bubeshyira ko ingoro yubatse yabonetsemo imiziro yaterekereye Rutarindwa inshuti ye kuko hari inshuti ya Rutarindwa mbere y'uko amuhinduka niyo bari baramukirije mbere eso yabona ko nabyo bizamuhinduka nanone ni muri iko gihe bageze igitwiko niho uwitwa Kapiteni Bete Kayizere nawe bamwitaga agahiza abanyarwanda nawe yageze mu Rwanda azi gatwiko aje ngo nyine nawe urumva bari abazungu babiri bakurikirana aje gusura nanone igihugu cyabo kuko we byari bizwi yuko yari igihugu cy'Abadage ariko we yazanye n'abandi ngo bazungu batatu ntaza ntibuka amazina yazanye n'abasirikare benshi we yari umuntu ukomeye azana abasirikare bagera kuri 200 b'abanyafurika ndetse ugasura u Rwanda kuva mu kwezi kwa gatatu kugeza mu kwezi kwa Gicurasi yahamaze igihe mu gihe mu 1898 tuzi ko nyine n'ubundi u Rwanda rwari mu karere ka Ujiji kari kayobowe n'Abadage ka Ujiji na ubuha n'u Burundi ababitaga u Burundi cyangwa uhana u Burundi nge nuko tubivuga neza Kapiteni Bete nawe rero yari yambukiye nyine ku Rusumo azamuka mu Buganza sura za Muhazi akomereza ruguru za Kagitumba yashakaga kumenya umupaka w'u Rwanda na Uganda n'ahasha mu birunga kandi bari bafite amabare ba ku makarita ubwo rero azumurwa hose yarasi bari baramubwiye uko ameze kuko twibuke ko ku ngoma ya Rwabugiri umuzungu wasuye twayivuze mu mushize wasuye u Rwanda yitwa Gavoni Gotseni yahuriye na Rwabugiri ikageyo mu 1894 turi mu 1898 ni imyaka ine umva hashize imyaka ine umuzungu ariko hari uwari wabanje witwaga Dr Bowman wahageze igihe mu 1892 urumva ko nanone 1892 hari hashize noneho imyaka itandatu umuzungu wageze mu Rwanda witwa Dr Bowman ariko wabonanye n'umwami yari Von Gotzen ikageyo uwundi nawe wabonanye n'umwami n'uyu kapiteni Beti na kapiteni Ramuse urumva ni batatu bamaze kubonana n'umwami bo bahuye n'umwami noneho yahuye nk'uriya kapiteni Ramuse niwe watanze n'ibendera urumva yagiye asuye umwami Irunda naho uyu nguyu we aje nyuma nawe yatembera hose igihugu cyose aragitembera ndetse niyo wageze ni hariya mu birunga agera ku biryaga bya Burera na Ruhondo ugahita amanuka na nyine igitwiko ibwami kapiteni we yasuye ibwami akomereza urugendo rwe mu Burundi aci bya hariya mu Mayagana no mu Bugesera
numuzungu wa gatatu ugeze ibwami ubonanye ariko urumva we ntabonanye mu byukuri abantu babonana n'umwami babonana n'amparugamba ariko wa wundi wa mbere we vone gose ntiyabonanye n'umwami ariko n'amparugamba ari umwuzukuru w'umwami ariko atari umwami nyine yari aserukira umwami ubwo rero umurano byo n'umuganuro bya by'umwaka bya 1998 igihe cy'amagana 1998 byakorewe igitwiko iyo mihango kandi irangiye niho bimukiye mu kingo urumva bagumaga bimuka urumva ko baguma barambagira igihugu cyabo ariko nyine niko amatiku yakomeza kwiyongera ko bazi ko tusherekari umwe n'igitori ariko wakuranaga na kabare cyane ngo kuba yari intwari ku rugamba yahoboraga n'umutwe ukomeye w'abashakamba yari intwari cyane ibyatumye tushereka asaba uruhusa rwo kujya kubera abonaga amatiku akomeye iwe hari mu Bwanacyambwe hano yumva muri za Kigali ariko ruhina nkiko bakomeza gucongera kumuvuga nabi bemeza ko tushereka iteka abategura intambara yo kubarwanya kugira ngo babone uko bamirana bari kwavuga yuko ngo agiye kwimika Biregeya twibuke ko Biregeya mwene Rwabugiri yari yarazimiriye handi Bwanacyambwe igihe hari ubiri y'intambara bavuga rero ko Biregeya mwene Musarekandi na Rwabugiri yaba ari uzimikwa nawe utishereka icyemezo cyahoze kifatwa cyo kumukurikirana kugira ngo bamwice bamukurikirana nyine we kugeza igihe bamwicirayo bahita batanga n'abenegitori bose bakomeye b'icyo gihe rwose abenegitori benshi barahaguye kubera ko bari yari mu muryango wabo rero umwe n'igitori turiho tuzamenya ko hasigaye umwe bitaga Benimpenge Mwami uriya padiri Byusa akomoka ubwo ni ukuvuga ariko ko hapfuye abenegitori bakomeye abantu bari ibwami abato ntabwo bamenya aho bari bafashe abakomeye gusa n'abene wabo tushirika hafi na hafi ubwo hari hagati ya mwaka w'1898 na 1999 ubwo niho rutishereka n'umuhungu we rutarindagira bicwa urubozo nyine batabwa mu rwobo rwa Nkonde mu Buberuka kuko Buberuka ngo hari urwobo batagamo nanone abantu bafite bamenyesheje ubwiru abo bari baramenye ubwiru ubwo rero bwabaye ngombwa yuko batabwa aho ngaho bitaga urwobo rwo mu Buberuka ngo batoga urwobo rwa Nkonde sinzi ahariho ariko nyine mu Buberuka nyine ruhina nkiko ahita agabana abarasa kuko aribo na Sebuharara mwene Rwampembe agabana abashakamba urumva bafashe ibyo bari bafite bari abene igitori bari baragabiwe barabitwara urumva ko abazungu bariho baraza hamaze kuza abazungu batatu ariko noneho ubu hageze kuza n'abapadiri abapadiri rero nabo nyine ubwo twavuze ko abami bakomeza kugenda bimuka niho Kanjogera na Musinga bimukiye imwima ni hariya Nyanza ariko niko nyine bagenda ariko ubwo nta butegetsi bafite cyane bategeka ndugurebye ibindi y'ubu nko mu nkiga bari barigometse turaza kubibona bariya bandungutse witwaga yari birarisanye yita ndungutse bariya ba Rukara rwa Bishingwe bari barigometse bavuga ko badashobora kuyoboka uwo mwana ndetse rwose uriya Rukara we yasuzuguraga Kanjogera cyane amwitiranya n'abandi bagore bose kubera ko yari yarabaye ubwami kandi yumva umwami ari Rutarindwa kuko ari we yari azi ari we wimiswe n'umwami ariko ubwo ngubwo icyo gihe nyine nicyo gihe tuza kubona ko na Ruhina Nkiko nawe akomeza kwibasira abantu bamwe bashyizweho na Kabare abica ndetse bamwe akabakababeshya twigeze kuvuga ko burya amaraso y'aba prince yabaga akomeye abana b'ibwami tuzi ko
hari umuntu ngo witwaga Bikotwa wari waregeze gukoza icumu kuri Muhigirwa yari yarapfuye bamwishe ni baramubeshye nawe ngo yakoze icyaha cyane akoze icumu rye ku murambo wa Muhigirwa kandi ari umwana w'umwana ubwo niho bamunyaze nawe nyine bahita ibye barabigabana kubera ko Bikotwa ari inshuti yari yaragabuye na Kabare amatiku y'ibwami reka tuyavemo turebe ukuntu abazungu baje noneho ubwo noneho rero ibwami niho bimukimwima hari Nyanza noneho abapadiri bera ubwo noneho tugeze mu gihe mu 1909 muri Gashyantare no kuvuga mu kwezi kwa kabiri abapadiri bera witwaga Hiriti mujya bamwumva Musenyeri Hiriti n'uwitwa Padiri Burari na Bartelemy ndetse n'umufurere witwaga Frere Anselme nibo bahageze bageze ibwami aho muri Gashyantare muri 1909 abazungu nanone bakiriwe n'amarugamba birumvikana ntabwo bakiriwe ntabwo bashaka kubereka Musinga amarugamba niwe bakiriye yiyita umwami ndetse yambaye nk'umwami none se icyo gihe mu 1909 ntabwo Musinga yaramaze gukora ariko hari ibintu bitaga ko ashobora kumusema bamusema kora abanyamahanga babanzaga kuraguza kwera inzuzi zikera ibintu byinshi bakoreshaga kugira ngo barebe ko Imana yemera ko abanyamahanga bashobora kubanira n'umwami wa ntabwo ari abazungu gusa n'umunyamahanga wese kugira ngo abone n'umwami bagomba kubanza kugisha inama abapfumu mihango bakoraga myinshi kugira ngo barebe ko atamusema umva rero nabo ntibashobora kumubona yari amaze kuba umugabo mbike ese umuntu wari yari amaze kugira imyaka 20 urumva yari umugabo mama rugamba rero umwana w'umwami niwe wabakiriye ariko yigira nk'umwami kitatire niwe wabajyanye kitatire nawe yari mwene Rwabugiri ariko nawe ngo yari umwana dubutifu yareze ariko yamugira umwana we yari umukinyarwanda iyo umwami yafataga umwana akamugira umwana we umwami akamurera ibyari byemewe ko aba umwana we akaba yanamuhaga ibintu byose nta byari byemewe byari bikera ntabwo abantu barebaga ngo nuko yamubyaye kumwe tuvuga by'ikizungu nta maraso ye iyo yareraga umwana akamukunda yamwitaga uwe bikomeye cyane byari byemewe yari umuco wa Kinyarwanda wari n'umuco mwiza ubwo rero babajyana mu gihugu mu majyepfo muri Gashyantare ngo bahisemo Save abapadiri bahisemo Save ubwo niho babahitiyemo nabwo bagiraga inama ngo bajye Save bari bazi ko bazanakirwa nabi n'abanyesave bakabura umuriro ntibari bazi ko bafite ibibiriti ni muri uwo mwaka wa Bartelemy nawe yashinze Izaza mu gihe mu 1909 ariko we mu gushyingo ubushyingo ni ukuvuga ukwezi kwa 11 ko ku itariki ya mbere cyangwa kabiri niho Bartelemy tuzi ko Bartelemy yari kumwe na Hiriti yari kumwe na Burari we rero ajya gushinga Izaza urumva ko Izaza nayo yari yakera yashinzwe muri 1909 kimwe na mu mwaka umwe na ishingirwa rimwe na Save umwe ntango z'umwaka iyindi mu mpera z'umwaka icyo gihe amaruina nkiko we yakomezaga kwikanga Kabare nyine niho yanavuze yuko atanga itegeko yuko Kabare yajya mu Bugesera kujya kurugeriro kugira ngo amubise abone uko yitegekera neza uko yabonaga amubangamiye ni muri uwo mwaka yagiye hariya ibyo ariko ntabwo n'ubundi byatoza turaza kubona ko bitahiriye cyane ruhina nkiko nawe yageze haranyagwa bitinze ariko ibyo ariko byose yaratwaye ariko cyabiteye turatugiye kukibona mu uwo mwaka igihe 1901 hari umuntu witwa Rukura wakomokaga kuri Kimenyi wakandigiye turabo wa mu Bugesera uriya batwaraga Igisaka niho uwo Rukura ngo yakomotse mu Bushubi agaruka mu Gisaka ariko yiyita umwami
kuko igisaka cyari yumvaga mu Rwanda nabo bagenda bigomeka ahantu wese n'abanyina ashaka kuza kuzungura igihugu cy'asekuru cyangwa sekuruza ariko hageze asaye ingabo zikomeye noneho ariko azayitwaje ibaruwa ngo yahawe n'abazungu ahageze baramubwira bati ubwo ufite ibaruwa ubwo nta barasaye mubwiraga ingabo zaho zati rero cyane iyo baruwa hari izaza akabazungu niba bazi gusoma batubwira ikivuga turebe koko niba wemerewe kongera kuba umwami nibwo rero witwaga Padiri Bartolomeo niwe wari Padiri mukuru waho wategekaga wari washinze aho ngaho izo zaza amubwira ati rero mu ibaruwa handitse kuri Nyempara y'umwami Kigeli kandi Kigeli nta nubwo hari ubu ngubu ni Musinga ati rero kugira inama kuri wowe ibyiza wa kura yawe baguruka bagira inga tukava muri iki gihugu kuko utemerewe gutwara kuko wemerewe gutwara ahangaha yitwa Kanyamuhanda ikagihe niwe wari wahawe n'umwami Kanyamuhanda rukura aragira ubwoba rero arigendera ariko abarasa bari bamaze kumushyigikira basigara batamerewe neza kuko bari bamugiye mu nyuma ubwo rero bari babonye ko bitameze neza ibwami bahita bohereza abashakamba batwarwa na Sebuhara Sebura n'umwe two muhakuriza Rwampembwe Rwampembwe kandi nawe yari umuntu wari ukomeye cyane wari warishwe na Rwabugiri ariko rasize umwana witwaga Sebuhara abarasa barabimenye basanga bazamererwa nabi ibwami bazaba shobora kubamera nabi bahungira mu Kirundo bagera n'imiryango yabo yose noneho abashakamba bahageze bagiye kubarwanya basanga bahura n'abantu rwandu twaje dusigaye nyuma ngo abandi bamutse bagiye Burundi ariko ubwo bageze Burundi ibyo ariko byose bari impunzi ntago bari bamerewe neza bagerageza gufata abatware bamwe na bamwe ndetse baranicwa bari aho ngaho ariko hari umwe wabananiye witwaga Mpumbika niwe wagiye kwishinganisha kwa Padiri aramubwira ati wowe genda ibujumbura ubwira abazungu bategeka ati ko twebe ntabwo twabishobora wishinganishe nibwo yafasha abantu be baramuherekeza nuko n'abagaragu be benshi bajyana ibujumbura bajya kwishinganisha ibi nibyo bizaviramo Ruhindangiro kunyagwa kuko umuzungu yahise aha ibaruwa uwo nguwo Mpumbika n'abagaragu bari bamuherekeje bajya ibwami bagaruka i Nyanza aho kugira ngo barebe ko ashinganye ya baruwa bayishyiraho Bunyabara na Gitabuye barababoha ariko ntibabica kuko bumvise ko bavuye Bujumbura barababoha bategereza gusa ngo barebe ko ari guriki ingaruka hari umuzungu witwaga Boni Beringe niko bamwitaga yari Bujumbura yari Umudage ubwo ariko yahise akurikira aje kureba ibya Mpumbika ko byagenze neza asanga hari ibintu bidahwitse ariko ntibamubwira neza uko yemeza ariko asanga bamerewe nabi hari ikibazo cyabaye hari n'abapfuye ariko ntibayimubwira nibwo rero agize umujinya atonganye ndetse aba aciye umwami inka 40 z'igihano kuko yakoze amakosa yo kuboha Mpumbika iyi baruwa yakiriwe nyine yatumye haba amakosa kuri Ruhindangiro kugira umwami acibwe ihazabu amande bamuca inka 40 basanze ari ibintu bikomeye cyane icyo gihano cyo gutanga inka 40 ku mwami umwami igisebo gikomeye cyane nibwo rero bavuze bati aya makosa ni aya Ruhindangiro ayobora nabi atumye umwami aseba mu gihugu cye ambaye amusuzuguza mutesha agaciro bati hakabara abahantu ntabwo haba yabaye amakosa ngayo nibwo rero bigiriye inama yo gutumaho kabare kugira ngo aze agaruke aba ari we ufatanya na Kanjugira kuyobora igihugu kuko Ruhindangiro yari yamaze kuboneka amakosa yo kuyoborana ibyatumye Ruhindangiro nawe yigarukira nyine ibwami ariko rero n'igiko n'ubundi ngo yagiraga igikundiro nako kabare ngo yagiraga igikundiro Ruhindangiro bamukura ngo yari umugabo
ugikakaruye na nkiko utinyitse utakundwaga cyane ariko kabare ngo yari umuntu sabana uganira ubwo rero abantu bato bate niwe bikundiraga n'ubundi bwami cyane cyane abajana abandi bari bahari aragaruka rero asanga ruhina nkiko yarabidogereje bashyizeho bose yabakuyeho yarabishe azikoresha narutishereke inshuti ye ubwo nawe nyine ajyamo nyine nawe nyine akora nk'ukundi yakoza agabira be nawe ibyo ni bisanzwe ariko byari bimeze ibyo ntabwo twakwirirwa tubitindaho ubwo ngubwo ubwo kabare we yaje nawe akora nk'ibyo yakoraga ruhina nkiko nawe anyaga ndetse banica bamwe abatware ni naho nyine witwaga Kayizuka bamutoboye amaso kuko bamukuye muri Nyaruguru batazi yuko bariho bakora amakosa igihugu atari icyaha ubwo ari muri ibyo ngibyo we ariho yica abantu ntamenye ko mu hari haruguru mu gihugu igihugu cyagiye cyane cyane inyiga witwaga Rukara basebya abatwa bari bahari bahitwaga Bijabura abari barigabije igihugu barakimiriye nabi Rukara rwa Bishingo hari nk'inkubiri ikomeye yitwa inkubiri ya Rukara n'abasebya na Ndungutse yari aho ngaho abasebya ari Bunyu yari aho ngaho ifite abantu bagenda bica abantu banyaga Rukara we tumuzi ku ngoma ya Rwabugiri yari umutware w'Abarashi Abarashi bari bagizwe n'imitwe ibiri bitwaga Bakemba n'Urwasabahizi cyangwa Urwasabahizi abatware babo nabo bari babiri ariko rero tuzi ko Rukara yari yareguriwe kuba umutware mukuru abihawe na Rwabugiri ngira ngo turabizi naho ariko Rukara yahatwaraga hombi hariho ubundi batwaraga tuzi ko hariho abakemba n'Urwasabahizi bose bakitwa Abarashi ariko hari uwitwaga Sebuyange watwaraga Abarashi anako Urwasabahizi hari abari batuye ahitwaga mu Ruhondo ku kiyaga cya Burera na Ruhondo undi atwara haruguru gusa higera Muhabura ariko byose kuri Rwabugiri bibazwa Rukara aho rero Rukara aboneye ko asigaye ategeka wenyine kuko umwami nta yari yarasuzuguye uriya mwami witwaga Musinga byatumye byose abyikubira abyambura uwo nguwo Sebuyange Sebuyange rero ajya kurega ajya ibwami ajyana ikirega ibwami ahageze birumvikana ko bamuhawe uburenganzira bwo gusubirana ibye ariko Sebuyange aramubwira ati ninjyawe njyenyine ntabwo ari bunyumve ati mpa ibaruwa nyishyire Padiri Rupias Padiri Rupias niwe wategekaga kariya iriya paruwase icyo gihe iriya misiyoni ya yo mu Burera bahita Rwaza yari yarabayeho misiyoni kuva muri igihumbi kimwe magana cyenda na gatatu tuzi ko hari habaye Save Zaza ni rero Rwaza nayo mu cyenda gatatu urumva bari bamaze gushinga za misiyoni zitari nkeya ariko ubwo ngubwo we uwo mwaka urwo rubanza rwabereyeho hari igihumbi kimwe magana cyenda na cumi niho rero uwo Padiri Rupias ariko abanyarwanda bamwitaga Rugigana niho yakiriye iyo baruwa noneho arayisoma atumaho Rukara ngo aze amubwire iby'urubanza rwe na Sebuyange ubwo yahageze aramureba undi amusomera uko urubanza rumeze ariko aramusuzugura Rukara aramusuzugura umuzungu rero kumusugura icyo gihe ntabwo yabyihanganiraga yahise ahagaruka ajya gufata Rukara ngo amukubite amukubita hasi amukubita ikirato ubwo rero ingabo zibaza witwaga Manuka niwe waje yiruka afata wa muzungu amukura hejuru amukubita icondo icondo ry'ingabo umuntu umutwe nyine aramwica muzungu barapfuye ariko kwica umuzungu byari ibintu bikomeye cyane
nuko ariko ubwo byitiriwe ko ari Rukara wamwishe kuko ari we wari umutware wabo ahubwo rero barashe nyine baraterwa n'abazungu biracika Rukara yahise we yihungira namanuka na barahunga ahungira muri Kongo ahungira muri za Masisi hari ya Narucuru niho yanafatiwe afashwe yoherezwa ku wundi mutware wabaga hariya mu Bufumbira ko Bufumbira niwe twari Bufumbira twaraga niwe twaraga umutware wahari Bufumbira nawe ziko twarwa na Musingaza kumwohereza kwa Musingaza tuzaza kwibona nyine tureba ukuntu abanyarwanda batari bazi ko ibihugu by'igihugu cyacitsemo ibice ntabwo bari bayimenye Rukara rero ngatukomeze ibyizo yo nguzo nk'ubiri ya Rukara na Ndungutse Rukara yahise ahungira kwa Ndungutse nayo wari warigize umwami afatanyije n'uwo ngo basebya basegera yarakoze umutwe w'ingabo z'impunyu bitaga ibijabura byiberaga mu rugeze hariya mu gishanga izo mpunyu z'abasebya nizo zari zarayogoza ubuheruka n'ubukonya kuko zari zaga mu baturage zikica zigatwara inka zo kubaga imasayi iki zigasahura urumva nta niko bari bameze ibwami boherejeho rero icyo gihe indengabaganizi zo kwica abasebya basebya nizo mpunyu ze bashakaga nyine kubikiza baragerageza baranabatsinda ariko basebya icyo yakoze yabigenje ate yahise ahungira muri Uganda afe mu kigezi Uganda mu bishanga nta guhungiye mu rugezi ntabwo bakigezi nta byari ibintu by'ibishanga rwo rugezi rwa rwo mu ntara ya kigezi ya ntara ubu ni muri Uganda ubu ngubu umugore ntibashobora kuba kugira nayo ariko bari babiri babirukanye babatsinzwe basabye yabonye ko asumbirijwe nyine ingabo zimaze kugenda yisangira Ndungutse ariko izina ry'ukuri rya Ndungutse ryari Nyirarisenge gusa impamvu yise Ndungutse nuko hariho bari barabuze yuko wa mureswaga musirikare yari yarabyaranye na Rwabugiri witwaga Biregeya ariko ngo yari yabyaye n'umwana witwaga Ndungutse bakavuga ko ari uwa Rutarindwa ubwo rero ni ukuvuga ko Ndungutse yitwaga umwana wa Rutarindwa yise yitaga umwana wa Rutarindwa ariko ntibyarashobokaga kuko ngo bajyaga no kungana yari amaco y'inda yo gushagwanira ubutegetsi urumva ari basebya ari Rukara bose bagiye hamwe na Ndungutse kwigomeka ku mwami Nyirarisenge ariko yayogoje icyo gihugu yogoza umurera yogoza uberuka yica abayoboke ba Musinga abatware bari bahari ariko ngubwo amakosa yakoze nuko batwitse rero abami mwamaza kubimenya nako abazungu baza kubimenya uwitwaga ngo Lieutenant Godovius abazungu bamwitaga Bwana Razima nako abanyarwanda bamwitaga Bwana Razima yari iki Bwana Razima yari atuye we yari i Kigali amenya ko nyine ibumbogo byacitse hahiye ndetse hasanga imiyonga ubwo Bwana Razima atumaho Musinga kumwoherereza ingabo zo kumufasha gutera abo bicanyi Ndungutse nawe ageze mu Murera yari yarigiriye inama yo kwiyegereza abapadiri bo mu misiyoni ya Rwaza kugira ngo bazamufashe yenda bo abazungu batazamurwanya yirwanire na Musinga ubwe ariko urumva ntibyakunda kuko ntibashaka kwemera ko umuntu yigomeka ngo atware igihugu cyane cyane abazungu bari bazi yuko yahungishije yahaye ubuhungiro n'utaga Rukara kandi Rukara yari yarishe umupadiri Rupias numva rero muri icyo gihe ntabwo byashobokaga yuko bemerera ko ntibabimuhakaniye ariko ntibanamwemereye ko ntabimufashijemo ntibashobora kwemera k'uwo Rukara abana na Ndungutse akomeza kubaho kandi yarabiciye umupadiri Ndungutse rero yumvise ko bababwira bati kugira ngo ngire amahoro nuko uzatanga Rukara ukamudusubiza Ndungutse yumvise ko gutanga Rukara byamugirira akamaro bikamuha icyizere cy'abazungu yarabyemeye noneho
ashaka ukuntu yazabangamira Rukara. Kandi rero Rukara nawe yaramubangamiye kuko yarahageze. Aramubwira ati rero Rukara yaramubwiye ati wa mugabo we nakumenyesha yuko naho uyita umwana w'umwami atari byo ibwami narahabaye nzi yuko utigeze wowe utari umwana w'umwami kuko abana ba Rutarindwa ndabazi abana ba Rwabugiri ndabazi ahubwo we gusa reka twirira igihugu ariko yibeshya ngo uri umwana w'umwami cyangwa yenda wigira umwami ariko ntubeshye ngo uri umwana w'umwami ubwo rero urumva ko ndungutse nawe yari atakimwizeye yifuza kumutanga kuko yumvaga nawe amubangamiye kuko amuzi azi inkomoko ye yari azi ko ari birarisenge ubwo muri icyo gihe rero cyo kwiga iyo mishyikirano yo kuzatanga Rukara ariwe ndungutse ubikora ubwo nyine ingabo nazo zariteguraga ari ingabo za Musinga ari n'ingabo za ingabo za z'uwo muzungu kuko muzungu nawe yashakaga Bwana Razima kuzatera abo bigometse ariko umwami Musinga mwoherereza umutwe wa Rwubusisi nimwumva n'ingabo ze bitaga iziruguru noneho baza gushinga urugerero hano nyine hafi yabo kugira ngo bashobore kuzafata Rukara ndetse na Ndungutse ariko ngo byaratinze cyane iyo myiteguro kuko yavuye mu 1911 bigeza muri 12 abatase ba Rwubusisi baraho ngaho bategereje ngo bagenda batata bareba uko bizagenda bagiragaza abatase abyo twitwa maneko muri iki gihe Ndungutse amaze kumvikana n'abazungu neza yohereza Rukara nk'ifungwa i Kigali kwa Bwana Razima ubwo rero kubera ko babonye Rukara nta kindi bashakaga ni ukujya nyine we kumutanga noneho bakajya guhangana na Ndungutse niho rero bateye Ndungutse nyine baramutera iwe baranamurasa baramwica ariko wawundi basabye ntibamubonye yahungiye mu gishanga nanone ariko bababwira Rwubusisi ngo ategereze aho ngaho agume hafi ye mpaka azaza amufashe Ndungutse we yararashwe kuko yarashwe ngo ariho yurira urugo abandi bari bahungira mu gishanga ashaka nawe guhungira mu gishanga cya Rugeza ariko ntiyabishoboye cy'uko cy'ishanga cyari hafi yabo ariko bari bahagose ku buryo bari bazi neza ko aza kwahungira bagahita bamurasa umwe umuzungu yamurasha yaroho yurira urugo ashaka kumenengana ngo ahunge ariko nyine rumva amasasu no kurwa amasasu ntarwana n'imiheto ntibyari gushoboka izo mpunyu zo zumvise urusaku zabasabye ziroha mu Rugezi bituma babwira Rwubusisi ngo hagume makamufashe Rwubusisi rero uko yabigize kugira ngo azamufate nyine yamutumye hamubwira ko ubwo Ndungutse yafashwe Rukara akaba yafashwe we ashobora kuza bakumvikana bagakora amahoro baza kubikora noneho ngo bahurira ku gasozi ahantu hamwe ariko babwira umutwe aramubwira abasabye ati kugira ngo tubonane duhure tuganire n'uko ingabo zawe zisigaye nkaza n'izanjye hafi ariko bicara ahantu hitaruye ariko yari afite abasirikare bafite imbunda yasigaranye baza kumufasha kurwanya uwo mugabo Rwubusisi yari afite abagabo noneho bakajya imbunda bazizingira mu bintu by'ibirango igihe rero bariho basoma kayoga babazanira nizo baze gutanga ikimenyetso noneho Rwubusisi arahaguruka amufata akaboko ati ndagufashe amufata akaboko baturafashe se we ubwo avuze ngo aramufashe za mpunyu zirahaguruka ibijabura batotomba bashaka kujya gufata Rwubusisi amasasa baravuze barabarasa bariruka ubwo niko bafashe Rukara nako bafashe basebya baramujyana nabo baramujyanye bajya bamushyira umuzungu nyine kuko agenda ari imfungwa birumva rero kubwo ngubwo iyo abo ngabo bari bigometse bari barangiye ari Ndungutse yapfuye Rukara we yagiye kunyongwa uwo
sanje nabarafashe urumva ko intambara ya rwangwe n'abazungu urebye na masoso sabanyarwanda naho ngaho abikomeze bavuye barangiye none igihugu cyose kiba kibaye icy'umwami Musinga Shuti bakunzi ba KT Radio na hadusoreje ikiganiro umurage w'amateka cyacu cy'uyu munsi ntago turangije amateka y'uyu mwami Yuhi Musinga mu kiganiro cyacu gitaha tuzareba uburyo abazungu baza kumenya ko umuntu bahuraga nawe mbere hatari umwami Musinga tuzanarebe imibanire y'uyu mwami n'abazungu imibanire itari myiza kuko biza no gutuma abazungu bamunyaga ubwami bakamwohereza ikamembe ndetse bakamusimbuza umuhungu we Rudahigwa reka mbashimire mwese mwabanye natwe muri kino kiganiro shimire na bwana muvuna nyambo Apollinaire Red Blue JD